Muraho neza. Ese waba ufite ikibazo cyo kubona views nkeya n'abasubscribers? Ndagira ngo nkubwire yuko muri iyi video ngiye kukwereka website ushobora gukoresha ikazajya iguhereza views n'abasubscribers b'ubuntu kandi buri munsi. Ibyo ngibyo ukabibona mu gihe gito. Nkuko mubibona, iyi ni order nari nakoze, ngira ngo urabona yuko yabaye completed. Hanyuma rero tudatinze reka dutangire. Ikintu cya mbere uri bukore, uraza kuza kuri Google Chrome yawe, ngira ngo mwese mumaze kuyimenyera ngiyi, cyangwa se n'indi browser iyo ari yo yose ukoresha. Google Chrome niyo tugiye gukoresha. Uraza kuyifungura, numara kuyifungura uraza gutegerezaho gatoya loading. Mwibutsa yuko niba uri mushya kuri uno muyoboro wacu wa Tamba Show, wakora subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Hanyuma rero numara kuyifungura, uraza kuza muri search yawe, aho usacingira, hanyuma wandikemo ibi ngiye kukubwira. Urandikamo youtube-service.com. ngiye kubera rero nsanzwe ino website nyikoresha, urabona yuko bise byizana. Ngira ngo ibi ngibi nibyo uri bwandike nawe. Urandika ano magambo, urayandika muri search yawe. Numara kuyandika, uraza guhita usacinga. Numara gusacinga, uraza gutegerezaho gatoya, uraza guhingukira kuri page imeze gutya. Ahangaha rero ngira ngo urabona iyi website ifite logo imeze gutya. Hanyuma rero ngira ngo page yayo ngiyi ni uko imeze. Rero ikintu uri bukore hano, uraza guhita ukanda hano kuri menu. Yes, hari igihe mvuga menu ugasanga abantu benshi ntabwo babonye, ubwo ni hano uri bukande. Yes, numara kwakanda rero baraza guhita baguhereza page imeze gutya. Urabona ushobora kubona views, abasubscribers, ukabona like na comment. Ngira ngo serivisi bafite mwahangaha batangira ubuntu ni serivisi enye zose. Ahangaha izi serivisi baziguhera ubuntu. Hanyuma iyo ushaka watch time urazigura. Impamvu rero batanga izi serivisi ku buntu ni ukugira ngo berekane yuko platform yabo ikora neza. Ubundi iyi ni website isanzwe igurisha izi serivisi, byaba ari ibigendanye na views, byaba ari ibigendanye n'abasubscribers, like, comment. Ibi ngibi irabigurisha n'izindi serivisi nyine zigiye zitandukanye. Ariko aka kanya nje kukwereka uburyo wabona views zigera muri 300 ku buntu, ukabona abasubscribers 10 b'ubuntu. Kandi ibi ngibi uhora ubibona mu gihe kingana n'icyumweru. Iyo icyumweru kirangiye, uragaruka ugahita ubona izi views. Hanyuma rero ikintu cya mbere uri bukore, uraza guhita ukanda hano kuri menu nkuko nabikubwiye. Uhita ugera kuri no page, uraza guhita uhitamo niba ari views ukeneye, uraza guhita ukanda kuri views. Ngira ngo yes, ahangaha rero bahita bakwereka byose bigendanye na views. Ariko ngiye kubera yuko ino service ya views nari nayikoresheje, reka nkoreshe subscribers. Ubwo nawe uraza gukanda kuri subscribers niba izo ushaka. Niba ushaka na like niho wakanda, cyangwa se comment ukaba ukanda. Numara gukanda kuri subscribers, uraza guhita ujya muri YouTube channel yawe. Hanyuma naho uraza gutegereza ifunguke, loading. Nyamuneka rwose iyi video niba ubona hari icyo iri bugufashe, wayiha like ndetse ugatanga na comment mu gihe wabonye yuko bikora.
kuko ibyo ngibyo bidutera umurava n'imbaraga zo gukomeza kubagezaho ibintu by'ubwenge nk'ibi ngibi. Hanyuma rero uraza kuza uhite ujya muri YouTube channel yawe, ngira ngo benshi iyo bafunguye YouTube bafungukira kuri home page imeze gutya. Rero nawe uraza kuza uhite ukanda hano hejuru mu nguni ku gafoto kawe, numara kuhakanda uraza guhita ukanda hano kuri your channel. Ahangaha numara gukandaho uraza gutegerezaho gatoya bifunguke, hanyuma nibimara gufunguka uraza guhita ukanda hano hejuru mu nguni kuri tuno tudomo dutatu. Numara kuhakanda baraza guhita bakuzanira no magambo, niko bitarafunguka neza. Uraza kureba ahantu handitse share, uhakande. Numara kuhakanda ukopiye link yawe, numara kuyikopiya uyijyanemo hariya. Yes, ndabona bikunze. Ubwo uraza kuza ukande hano mu nguni kuri tuno tudomo dutatu. Uraza guhita ukanda hano kuri share, ngira ngo mwese murahabona. Uraza guhita ukanda kuri share, ukopiye link ya channel yawe. Hanyuma urabona yuko batubwiye copied. Ubundi buryo rero ushobora kuyikopiyamo ni ukuza ugakanda hano kuri about muri bio yawe, cyangwa se muri explanation washyizemo za channel yawe. Hanyuma wamara kuhakanda ukaza nyine ugahita ukanda kuri ino link ukayikopiya, nabyo birashoboka. Hanyuma rero nkwibutsa yuko hari video twari twashyizeho hano kuri channel igaragaza uburyo ushobora kubona aba subscribers 100 b'ubuntu. Ngira ngo ngiyi mushobora kuza mukayireba. Nkwibutsa yuko ibi bintu birakora, ni ibintu biririyo, nanjye narabikoresheje ndababona. Nawe waza ukareba ino video kuko ni ibintu bikora neza cyane. Reka rero tujye mu cyatuzinduye. Uraza guhita ugaruka muri website yawe, hanyuma numara kuyigarukamo uraza gutegereza ifunguke. Numara kugera muri website yawe uraza guhita ukanda hano kuri kano kantu kameze nka bonus. Ngira ngo reka nkabereke neza. Uraza guhita ukanda kuri kano kantu kameze nka bonus, ngira ngo mwese murakabona. Numara kugakandaho baraza kukubwira ati try free. Hanyuma ahangaha uraza kuzuzamo izina ryawe. Reka nandikemo Tamba. Ahangaha ushyiremo email yawe. Numara gushyiramo email yawe uraza gushyiramo nomero ya telefone. Ubwo uraza kubanza wemezemo igihugu urimo, turahitamo u Rwanda. Ushyiremo nomero ya telefone. Ahangaha kuri link uraza gupestingamo link ya channel yawe, uhite uyipestingamo nyine ya yindi wakopiye, hanyuma uhite wemeza. Rero uraza guhita
kubwira yuko uri bubone nyine ino service buri cyumweru uzajya uyibonamo rimwe, hanyuma uraza gutegereza nyine bi processing hanyuma birangire. Akubwira yuko nyine buri cyumweru ariko uzajya ugerageza ino service ukabona aba subscribers 10 buri cyumweru, views zozo ziba zirenga 200. Hanyuma ngiye kuko service ya views mba nayikoresheje, niyo mpamvu natigize ariyo mitamo, ariko ndagira ngo nkubwire yuko ibi bintu birizewe kandi biririyo. Hanyuma rero niba ufite mugenzi wawe uzi yuko akora YouTube channel, ushobora kumusharinga ino video nawe akayireba. Iyi channel ni izajya inyuraho n'ubundi n'ibigendanye na technology, ibigendanye n'ikoranabuhanga. Ndaje noneho mbabwire ku kigendanye na AI, uburyo mushobora gukora video mukoresheje AI kandi akaba ari video irenga iminota 10. Mu kanya niyo video iri buhite igeraho. Niba rero utarakora subscribe uyikore, ukande no kunzogera kugira ngo YouTube izajye kumenyesha mu gihe hari video nshya dushyizeho. Amazina yanjye ni Nshimiyimana Peter, iyi channel ni Tamba Show. Hanyuma rero reka dutegereze turebe yuko ino process yarangira. Abantu rero mutarebye video y'uburyo wabona views, y'uburyo mwabona aba subscribers 100 b'ubuntu, mujyeho muraza kuyibona, iri munsi rwose muraza kuyibona, muze kujyaho murayibona. Ni ibintu biririyo bikora ko mba nabanje kubigerageza kandi nkabitestinga nkabona yuko bikora. Mujyeho rwose muraza kuryoherwa. Reka dutegereze birangire, ndabona bigeze kuri 86. Nkuko mubibona rero ngira ngo murabona yuko order yacu yabaye successful. Bakongera bakakwibutsa yuko iyi service uzajya uyigerageza byibura rimwe mu cyumweru, nibwo uba wemerewe kubona aba subscribers b'ubuntu. Ubwo rero ukeneye yuko ubona aba subscribers benshi, ushobora kuba wayikoresha nyine ubagura cyangwa se ukanayikoresha ugura views. Mwakoze rero, ndabashimiye cyane kandi by'umwihariko nshimiye abantu bakoze subscribe, nawe ugiye kuyikora aka kanya.